Gihugu cyanjye cy'amavuko, ubutaka bwamenetseho amaraso yanjye, aha niho mpagaze kugira ngo ndinde igihugu cyanjye. Gihugu cyanjye, ubutaka bwanjye, baturage banjye, igihugu cy'amavuko, twese dutangaza igihugu cyanjye cyuzuye ubumwe. Harakabaho ubutaka bwanjye, harakabaho leta yanjye, igihugu cyanjye, igihugu cy'amavuko cyose uko cyakabaye, roho yanjye. U Rwanda ni nka sinagogi, twese turi abatambyi, tugomba kururinda inkongi, kururinda abanzi. Rwanda rwatubyaye, Rwanda rwatugiriye ku bise, ugutunga intoki nzamureka, ugukomeretsa intoki nzice, ukwangara akangara kubitwe n'inkuba imvura ihise. Haragakubwa n'umuruho mu gasozi inyamaswa zishishe. Sinzigera ndeka abajenjeka bagamije yuko unyeganyega. Reka reka, Rwanda rwacu nzakurinda ntagoheka, nti hamasa kurebera. Yeso, Rwanda uri nziza n'abagutuye ni beza. Ndagukunda. Rwanda uri nziza. Ndagukunda, ndakurata. I am new in this town, fresh from my town. Could you show me your town? I see beauty outside, a beauty.